Kibondo ndinda, imyaka ibaye imyanika ku isi. Kibondo waribarutswe nk'abandi, ntiwamanutse nka Kigwasa Bizeza umwe twize, nubwo ibyo nabizi neza kuko burya ni amateka nize. Gusa mbere yaho gato hari uwabanje kugutwita, ari nawe kwibarutse ku munsi wa nyawo, amezi 9 kuva ukiri urusoro kugeza uvutse, utungwa n'ibimurimo indani, agenda yigengesereye ngo uzakunde uze neza. Narategereje biratinda, ndara ndaje umutima iswa nibaza uko umeze mu nda, ntejwe inkeke n'uko uzaza, ndajwe ishinga n'ikizagutunga. Umunsi udasanzwe ubwo wakwibarutse yari mu mayira abiri, y'urupfu n'iy'ubugingo, aho ku iseta rya muganga ntegereje kuza, induru n'imiborogo ari byinshi, kuza neza biranga ahinduka imbagwa ariko uranaza. Ugeze ku isi nkwitaho ukiri uruhinja, rimwe na rimwe nkaburara ukararira, gukunda ukure bikwiye. Ubwo utangira kujya ejuru, ubwema bwawe ndabushinga mu bwengo bingenge, nkarara ntaryamye niyuha kuya ngo uzakunde ukure neza. Ubwo wari ingimbi ukeneye kurimba, agakweto keza, agashati n'ibindi warabibonye, njye nkomeza kwambara uducocero. Uko wakuraga niko vision yakomezaga kukuzonga, ibyo narabitekerezaga nkagira ibizazane. Gusa bidatinze za kaminuza urigura minuza, hahandi twaruhutse ngo natwe tubonye umuntu. Ubwo utangira kwigenga, inama zanjye zitera utwatsi, biratinda ubunera ishavu n'agahinda. Kibondo ndinda, dore meze nkawe kera, nkeneye ngo ntuzwe heza, ndishwe neza, mbese ndyamishwe neza, kandi byose mbikorewe nawe, ngo nawe uti nanjye. Kibondo sindi gusabiriza, dore ahubwo umeze nk'uwishyuza. Gusa ikibabaje ni uko n'iryo deni usa n'utarizi, ngo buri umusirimu ikimero cy'abato cyaragutwaye, ngo uvugana n'abatemba itoto. Gusa icyo nzi cyo ni uko iyo mitima yabo aba atari ihoho. Kibondo ndembuza, dore ubu umeze nk'indembe, agusaha mu karura inzara iranuma ngasongwa, basi igirira inzara nagize ukiri uruhinja. Kibondo ndinda, dore ndashaje, nubwo nabaye nk'usubiye ibwana, nsigaye ntoranya ibiribwa nkawe kera, ngo nanjye nkawe kera n'ibyo ntoranya ntabyo, gusa aha mu karuri ndatoraguzwa nk'inkoko. Kibondo ibuka amajoro wandaje ndaye rubunda, maze ukinyumva umvane muri aya mazi ndimo, kuko aha ndi gushira numva ndi gushirira bikandenga, ndi gushongora abizi, niyo mpamvu ngize nti: "Kibondo ndinda." Yari umusizi utari umusinzi, azira inzika, azira inzigo, ntasingije ibishingura abizi. Ndashimye Rodrigue.